ndamu rero babanza kumukanyisha nyina yo mafuso batino tugwa amafaranga rero kiragira gute turabishira hanze ugurumba rero wajya abanje kumurwaniramo mbere arazaharafa hanyuma rero afata umwanzuro wo kongwa n'imiryango kuko n'umugabo n'umugabo w'ibibaniye neza nta kibazo kirimo ibyo byabaye rwose n'umugabo we n'abana bari mu rugo n'amahoro nta kibazo n'ubu ngubu mwabo bantu bagize hafashwe n'umuntu umwe mwabo bantu bakereye baba bari kuri urwo rubuga ibyo yafashe n'umuntu umwe abandi yarabahuze urumva amaze gufata umuntu umwe rero kugira ngo ndusheho kumenya ibyaya makuru nakurikiranye nza no kubasha kubona nimero y'uyu mugore twavuganye ku murongo wa telefone tuvugana kanya gatoya ndamwibwira ko ndi umunyamakuru ariko yarahamutse mu by'ukuri yarahamutse biriya bintu byaramuhahamuye waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada ubu wazikabya hamwe na Kirabove France kuko babikugiramo kugeza bitunganye Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe ibihe byiza kuri wowe ukurikiye ukwezi TV abadukurikiye bari mu bice by'igihugu bitandukanye abadukurikiye bari ku isi hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye mwese tubifurije kugira ibihe byiza no kunogerwa n'ibyo murimo hirya no hino aho muherereye uyu munsi rero ni inkuru tugiye kubafasha kurushaho gusobanukirwa ibibazo iminsi bikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga mwese mwumvise ibihuha byagiye bica ku mbuga nkoranyambaga bikurikiwe n'amashusho y'urukozasoni aho byavugaga yuko ari umugore w'imuhanga ndetse ngo uririmba muri korali muri ADPR y'igahogo mu karere ka Muhanga bakavuga rero ngo yabeshyaga umugabo we kagiye gusengera ikanyarira hanyuma akajya mu bikorwa by'ubusambanyi n'umusore w'imuhanga byavuzwe kwinshi bikavugwa ko ngo uwo musore yaje kumusaba ko yamufasha amashusho nyine ngo atabizi hanyuma aza kumubwira ati niba utampaye amafaranga y'u Rwanda miliyoni 8 nzabishyira hanze hanyuma amuha 5 hanyuma ngo nyuma y'uko amwimye izindi 6 bapfaga ngo aza kubishyira hanze iyo ni verisi imwe nabonye ibindi nanone ku mbuga nkoranyambaga bivuga ngo uriya mugore yanduje umusore sida amaze kuyimwanduza umusore aravuga ati nanjye nkeneye amafaranga yo kwiyondora urama miliyoni 8 iyo ni indi verisi ubwabyo kuba ari verisiyo nyinshi bisobanura ko ari ibihuha nyine bisobanura ko ukuri kwa nyabyo nanibajije namwe nshaka ko mu byibaza mbere yuko tujya mu ibi byose ubundi uriya mugore cyangwa uriya musore ibyayo mafaranga nindi wabifuze byavuzwe n'umugore tinamuhaye 5 dupfe 3 byavuzwe n'uriya musore uriya musore se hari umuzi hari uri kumubona kugeza uyu munsi akavuga ngo ni kanaka kandi yarabinyibwiriye ibintu biri kuvugwa mu by'ukuri ni ibihuha abantu bagenda bavuga nubwo wenda bavuga ngo nta ndi rivugira ubusa bifite icyo byahereyeho aya mashusho nyine arahari yaratambukijwe abantu benshi barayabonye turaza no kugenda tuyagarukaho mu buryo butandukanye icyambere tugiye guheraho rero ngiye mu kugira ngo ncukumbure ibyiriya nkuru kuri kwabyo navuganye n'abantu batandukanye b'imuhanga nabo ubwabo abantu batuye muri biriya bice babivuga mu buryo butandukanye aribyo mvuga ni ibihuha mu by'ukuri cyagiye bikwirakwizwa abantu bakongeramo ibyabo bakongeramo isukari bakabideforoma hari umuntu umwe watubwiye ati uzabwira umuntu inkuru umubeshya nyuma y'icyumweru izakugeraho imaze guhinduka kure kandi ariyo wihimbiye igaruka uyikubwira abivuga nk'inkuru y'impamo kandi ariwe uzi ko wayihimbye so ni ibintu byabayeho abantu bagenda babihindura ukwabo bagenda babivuga ukwabo nyine nicyo imbuga nkoranyambaga zatuzaniye nicyo iterambere ryatuzaniye abantu babona uruvugiro noneho bakagenda bahindura ibintu uko babishaka bashyiramo umunyu n'isukari buri wese abiryoshye uko abishaka rero ngiye navuganye n'umuntu nizeye uri hariya mu karere ka Muhanga ndetse asengera muri ADPR ubwe arambwira ati biriya bintu ntabwo nemera ko ari ukuri uriya mugore baraziranye nkuko nabivuze uretse kuba baturanye ariko banasengera bose muri ADPR hariya Muhanga ndetse uwo muntu nawe akorera ibikorwa by'ubucuruzi mu mujyi wa Muhanga byumvikana ko aramuzi nyine uko n'uriya mugore akora ibikorwa by'ubucuruzi butandukanye hariya mu karere ka Muhanga ari uriya mugore nawe twabashije kuvugana n'ubwo ntabwo ameze neza ntabwo kondisiyo z'ubuzima arimo ari nziza umuntu ashobora kumwumva biriya bintu byaba ari byo
byaba tari byo byanze bikunze twemeranwe ko biri abintu uwo byabaho wese wese nubwo ko byaba byaragenze kose byaba kuri bitabukuri byaguhungabanya uwo musore rero twavuganye mubaza icyazi kuri ariya mashusho umuntu wayabonye n'icyazi kuyo nkuru ivuga imuhanga nuko byagenze reka bene mbere yuko tuza kuvuga byinshi tubanze twumve ikiganiro twagiranye wumva ku uyu musore abisobanura oya mba ngubwire rero biriya bintu rwose amakuru yizewe ntabwo ari ukuri kuko niba ari ukuri umutipe wabishyizeho yabanje gukereya urubuga rw'abantu bigahogo b'abasirimu urumva noneho rero arabanza arabyitondera neza afata abantu 50 ku rubuga rwabo aragenda areba uriya mudamu aba ngo ndashaka kuma 8 million umudamu arangije arambwira ati se naba ndiguhe iby'iki kw'amafaranga avuna kuyabona ubufate 8 million koko nzigo ati sende ibishyire kwa hanyuma rero iyo nkuru ntabwo nkuru rwose ari ukuri urumva nuko ahubwo ari abantu bo bashakaga kurya amafaranga none se amashusho ariya mashusho agaragara ntabwo ari uriya mugore uriya mudamu bafashe agace ko hasi hanyuma nakundi hanyuma agahanga bagira ukuntu babigenza aba ariko bashyiraho ariko urebye nko ku musatsi hari aho usanga afite rante kandi we ayagiraga natirere n'inzara witegereje usanga zishyize gute zisize kandi ibyo ntizisize nk'abantu tumuzi wenda ibyo aribyo byose umuntu ni mugari presi igitangaza ko atabikora ariko dore ahantu tugiraho dute kuri we nta nzara afite n'uwitegereza iriya nkuru niba ari ako hagati hari aho harimo inzara zigaragara ko zisize n'ubundi akagaragara ko hariho purake hanyuma wabisobanukiwe wenda twebwe turi abaturage ntabwo tubizi ariko bigaragara neza ko ari umutwe w'abashyizeho bagashyiraho noneho igihimba cy'undi muntu pe ntiharaba noneho ukuntu uriya muntu ubona ko ari byo yarabanje afata urubuga rw'abantu bigahogo ararukereya neza ararukereya ashyiraho abantu 50 maze gushyiraho abantu 50 rero ahita abura n'ubu ngubu mwabo bantu bagize hafashwemo umuntu umwe mwabo bantu barukereye baba bari kuri urwo rubuga ibyo yafashemo umuntu umwe abandi yarabahutse urumva amaze gufata umuntu umwe ubwo yaramusanze muri ibu yo hejuru kuko urumva bahise bashaka nomero y'uriya muntu amba barayibura hanyuma rero ngo ibyo yafashe umuntu umwe ubwo rero ashobora kuzatanga amakuru n'abandi bakaboneka ubwo ni umwe muri abo bari bari kuri urwo rubuga oya kuko apana kuri urwo rubuga barukereye ahubwo urabona nomero zarushyizeho kandi iwacu bahise bafata abantu nka 50 bahise babushyira kuri urwo rubuga hanyuma rero icyadutangaje ni ukuntu iyo nomero nyine yari yakoze yakiriho none se amakuru avuga ko uwakoze uriya rubuga ari nawe uriya musore ugaragara muri videwo ibyo ni ukuri ni uwo watawe muri yombi se ni uriya tubona muri videwo uwo watawe muri yombi ntabwo ndamenya uwo ari we nanjye amakuru nyamenye mu gitondo y'uko umuntu yari yatawe muri yombi reka mbenye tuhoze neza ndaza kukubwira yari magambo uriya mugambi wacuzwe n'abantu barenze umwe yacuzwe n'abantu barenze umwe noneho barangije bakora urubuga bamaze kurukora bashyiraho abantu barenga 50 barangije rero burya byari bimaze iminsi bajya gushaka uriya mudamu turashaka 8 million kuko agira iduka akagira n'ibirundo by'amatafari n'amamodoka hanyuma urumva bari bizekore bari bumusubirizaho ayo mafaranga bakayabona umudamu rero babanza kumukanyisha nyine ayo mafoto ati nutaguha amafaranga rero turagira gute turabishyira hanze ubu urumva rero uwo byabanje kumurwaniramo mbere arazahara apfa hanyuma rero afata umwanzuro wo guhunga n'umuryango n'umugabo we bibaniye neza nta kibazo kirimo ibyo byabaye rwose n'umugabo we n'abana bari mu rugo nta mahoro nta kibazo amakuru se avuga ko ayo mafaranga yari yamuhaye 5 million ngo bakaza gusaba izindi 6 niyo cyangwa ntayo yamuhaye ntayo ntiyo yaba yamuhaye
nukumeje urumva ibyo ari byose iyo riza kuba yarayamuhaye wenda nawe ntaga amafaranga miliyoni 5 wa wazirenga ngo kore biriya bintu urumva ibyo ari byose naho ngabwa aya amafaranga bayamuhaye nyine ni icyoce amabeshyo kabisa ntabwo uri kubiri uyu musore rero mwamwumvise aravugamo inkuru yuko ribinjiye muri iki kibazo yuko ndetse hari umuntu wataye muri yombi ariko akanavuga ko mu byukuri atari umuntu umwe ntabwo ari ya musore umwe nkuko bivugwa ahubwo mu itsinda ry'abantu nanjye ayo makuru nahawe cyangwa nayakuye ahantu hizewe ko mu byukuri abari nyuma ya kiriya gikorwa atari umuntu umwe ni abantu barenze umwe bari mu icyo gikorwa cyo kugira ngo uriya mugore abahe amafaranga icyo nari buhamye nari buhagarareho hari bakandi cyangwa nemeze nuko koko byarabaye nuko aho kibyo umusara avuga ngo wenda ari amashusho abana atari we nibindi ibyo si ni ubihamya ariko icyo mpamya cyo nuko bapanze umugambi wo kwakurira mugore amafaranga nkuko uyu musore umuzi abisabanuye ni umuntu ufite amafaranga ufite business ikomeye imuhanga rero nyuma yuko nkuko abisabanuye nyine iryo tsinda ry'abantu rihurije hamwe barihurije hamwe barihurije hamwe abantu benshi ndetse n'imbere yakoze iyo group ya WhatsApp umvise ko iri gukurikiranwa ibyo ko biri gukurikiranwa na RIB RIB nayo irabyemera hari ikiganiro nagiranye n'umuvugizi wa RIB ni Dr. Murangira Thierry mubaza ibyuko abantu bavuga yuko RIB ntakikora kugira ngo ikurikirane iki kibazo Dr. Murangira Thierry nawe aravuga ati mubwirwa n'iki ko RIB ntakiri gukora mwumva ko amakuru mwe mwayamenye mukumva RIB itayamenye RIB ibereho ineza ya rubanda nimukumve ko icyo mutazi yuko cyangwa se mutabashije kumenya yuko ari biri gukurikirana yuko bitavuze ko iri kugikurikirana uyu ni Dr. Murangira Thierry asobanura iby'iyo case avuga ati mubwirwa n'iki ko iri bitabizi cyangwa se ntacyo iri kubikoraho ngira ngo ushobora kuba warabonye ku mbuga nkoranyambaga amashusho amaze iminsi akwirakwizwa bavuga ngo ni umudamu w'i Gahogo ngo usengeye muri ADPR i Gahogo ngo ukwiriye kuvunika iyo kese ntacyo ndi buyikubwire none ntabwo nshaka kuvuga kuri kese kubera impamvu z'iperereza sinshaka kuvuga kuri kese ndashaka kuvuga kuri kese zimeze nk'iyo ngiyo bakavuga ngo ariko nk'ibi bintu ko dukurikije ibyo RIB dusobanurira murabizi mukunda gukora amadesante mukajya gusobanurira abaturage uburyo bwo kwirinda ibyaha akatubonamo ibyaha bibiri mwabigishije gutakura ibyaha batera turabonamo ukwiza ibihuha kuko ibintu bari kuvuga nta facts turi kubona ariko nayo mushaka gukwirakwizwa ni urukozasoni akagaragazwa ingingo yo mu itegeko rihana ibyaha rikoreshejwe ikoranabuhanga biriya bati ibi ngibi bigize icyaha bati ni gute ibi bintu RIB biri kubirebera babwirwa n'iki ko tubirebera ko nta n'uwampamagaye ngo ambaze ngo mbaze se ibi bintu mwabibonye muri kubirebera twebwe geste mukora tukabona ko mutabirebereye ni uko twumva ko ari gukurikiranwa kubera iyo kese ubu se wabwirwa n'iki ko ntawe uri gukurikiranwa cyangwa nta perezida ari gukorwa icyo nababwira cyo RIB iriho kubw'ineza ya rubanda ibyo mukeka ko tutabonye tuba twabibonye akazi kaba kari gukorwa gusa nta cyaha RIB irebera iyo yabonye ko birimo ibikorwa bigize ibyaha irahaguruka kabire igakora akazi kayo igakora iperereza ibintu byo kwiza amashuri y'urukoza soni ndetse n'ibijyanye n'ibyo bikoresheje ikoranabuhanga muri rusange uko ikoranabuhanga rizamuka ni nako ubona ibyo byaha bigenda birushaho kuba byinshi kandi ugasanga umuntu arabona akantu kuri WhatsApp agaforwardinga atanazi yuko mu by'ukuri guforwardinga iyo geste yo guforwardinga akoze ari gukwirakwiza ntabwo navuga ko abatabizi baba babizi ahubwo ni uko burya umutima nama w'umuntu hari igihe umugira inama mbi ntubanze gukarikiratinga ingaruka y'igikorwa ugiye gukora ubundi umuntu muzima mbere yo gukora igikorwa agombye kuvuga ati harimo ingaruka izi n'izi mbi cyangwa nziza none ukabona ukajya ese harimo nyungu ki biriya rero twarabivuze kenshi tuzongera tunabivuge nta nubwo navuga ko twarambiwe cyangwa twahagaritse kubivuga tuzagumya tubivuge umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga izo arizo zose ugomba kwitondera ibikorwa uvuga n'ibikorwa ukora ndavuga mu kinyarwanda baravuga ati akarenze umunwa karushyamagara rero kugira ngo ndusheho kumenya iby'aya makuru nakurikiranye nza no kubasha kubona nimero y'uyu mugore twavuganye ku murongo wa telefone tuvugana kandi gatoya ndamwibwira ko ndi umunyamakuru ariko yarahahamutse mu by'ukuri yarahahamutse biriya bintu byaramuhahamuye ariko nibyo navuze nti n'undi wese yabyumva niba uri umugore wishyire mu mwanya we
biramutse biri kuvugwa ari byo cyangwa atari byo byarabaye cyangwa bitarabaye ari amashari wowe cyangwa atari wowe ariko ari wowe biri kuvugaho bari kugaragaza amafoto yawe kare we byabayeho wibaza ko wabumerewe niba uri umugabo nawe bibaza byarabaye ku mugore wawe cyangwa se byarabaye kuri mushiki wawe cyangwa se undi muntu wawe wa hafi mu byukuri ni ibintu bikomeye byamubayeho so na twavuganye yumva ko n'umunyamakuru ariko ntiyabasha kunganiriza kuri iriya kese nyuma yo kumva ko n'umunyamakuru yarazinutswe mu byukuri ibimaze iminsi bivugwa byatumye azinukwa twamaze umwanya munini turi kwandikirana ubutumwa bugufi urushaho gushimangira nyine yuko ibyabaye bifite ukuntu byamuhungabanyije twavuganye ahita yasinyandikira ubutumwa bugufi nyuma yuko nyine numvise ko atabasha kuvuga nanjye kuri telefoni ibijyanye n'iyo kese yambwiye ati nsoma ubutumwa yari cyo yabunyandikiye ati ibinyoma byanyu byandambiye ibinyoma byanyu byandambiye ni mundeke muri abahimbyi nuko yanyandikiye message bwa mbere ibinyoma byanyu byandambiye ni mundeke muri abahimbyi hanyuma njye namubwiye rero njyewe ndi umunyamwuga kugeza ubu nta kintu na kimwe njye ndatangaza kuyuha biri kuvugwa kandi koko nibyo nubwa mbere navuga kuri kesi kandi nta kintu narigeze ntangaza nta nicyo nigeze mbivugaho mu buryo bw'inkuru hanyuma mubwira ko njyewe icyo nshaka ari ukumenya ukuri hanyuma aransubiza ati yewe isi ntisakaye kandi ntawe utanyagirwa imana yonyine niyo nkeneye nta mwana w'umuntu nkeneye isi ntisakaye kandi nta utanyagirwa imana yonyine niyo nkeneye nta mwana w'umuntu nkeneye mbiro mvuga nti uriya mugore yazinutswe abantu ntiyifuza nyine kubitindaho urumva havuzwe byinshi nibaza ibiri kuvugwa byose nyine ari we cyangwa se ari umuntu wabiri kuvugwaho byaramuhahamuye ariko hano nahise mboneraho no kugira ngo ngire ubutumwa mugezaho ngeza kuri uriya mugore mbumugezeho ariko mbugeze no ku bandi banyarwanda batandukanye bitiranya abanyamakuru n'abantu batari abanyamakuru ibihuha bishobora kuvugwa n'abantu batandukanye batari abanyamakuru ibintu bikoreshwa ku mbuga nkoranyambaga ni byinshi njyewe nacukumbuye nsanga nta kinyamakuru mu rwanda gikora kinyamwuga cyanditse muri RMC urwego rw'abanyamakuru bigenzura cyangwa se ahandi hose handika ibitangazamakuru rura n'ahandi nta gitangazamakuru kigeze gitangaza inkuru ihamya biriya bintu uko byabayeho ntacyo rero ndagira ngo uriya mugore mu butumwa bumusobanurira yaba wubwe cyangwa se bunasobanurira n'abandi bose babyitiranya ntabwo ikintu cyose cyanditswe ku mbuga nkoranyambaga cyitwa inkuru nta nubwo cyanditse wese yitwa umunyamakuru biriya bintu ni igisebo dufite nk'abanyamakuru cy'uko ibintu byose bica ku mbuga nkoranyambaga tubyitirirwa bikabarwa yuko ari iby'abanyamakuru muri rusange ariko ni ibintu mu myumvire y'abanyarwanda benshi bikwiye guhinduka ni ibintu mbona ko dukwiye kumva kimwe njyewe ntabwo nigeze mbona ikinyamakuru cyaba icyandika yaba televiziyo yaba radiyo itanga ziriya nkuru nkishimangira ko biriya bintu byabayeho nabibonye kuri twitter bibona kuri whatsapp bibona kuri instagram bibona no ku mwebusayiti mubona mu by'ukuri adakora itangazamakuru kinyamwuga rero ikoranabuhanga aho ryaziye hakaza imbuga nkoranyambaga hakaza amabloge abantu benshi bashobora kwita abanyamakuru ariko nanone ku ruhande rumwe n'abaturage nabumva n'ufite ushinze YouTube channel wese ntabwo aba ari umunyamakuru hari YouTube channel zikora ibintu ntazi izina nabyita ariko na YouTube channel z'abantu tubikora nk'itangazamakuru tubikora mu buryo buzwi dufite aho twanditse dufite kampani z'itangazamakuru zanditse mu rwego bireba ntekereza ko abantu bakwiye kumva neza ko ibyo bintu bibiri bitandukanye ariko nyine kubera ko na wundi utari umunyamakuru yagiye kubitangaza agenda avuga ngo amakuru dufite agenda yita umunyamakuru agenda avuga ko ibyo atangaje ari amakuru ariko mu by'ukuri ntabwo ntekereza ko ibintu byatangajwe kuri uriya mugore ari inkuru ntabwo ari amakuru ibintu byatangajwe ni ibihuha turaza kujya no kukibihuha tunareba nabyo hari ubundi butumwa ntekereza ko abantu benshi bakwiye kumenya mbere y'uko wenda njye nza kubivugaho nagira ngo mbabwire ko uriya mugore cyangwa se uriya musore nk'uko bivugwa cyangwa basakaje ariya mashusho ushobora kwibwira ko ari bo bonye n'amategeko areba nyamara nawe ugasanga amategeko arakureba wari uzi yuko gukwirakwiza ibihuha hari icyaha ari icyaha gihanwa n'amategeko uko ni ugukwirakwiza ibihuha ubwabyo hanyuma se waba uzi ko gukwiza amashusho y'urukozasoni nabwo ari icyaha gihanwa n'amategeko kandi ushobora gusanga biriya bintu ntuzi aho byaturutse urubyumva gutyo ntuzi ukuri kwa nyako kwabyo ushobora kubiha umuntu kuri whatsapp ukabizira
mu kiganiro nagiranye n'ubundi nyine n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry asobanura ko abantu bakwiye kwitondera ibyo mutangaza ku mbuga nkoranyambaga bakwiye kwitondera ibyo ushyira kuri YouTube ibyo ushyira kuri WhatsApp ibyo ushyira kuri Facebook ibyo ushyira kuri Twitter kuri Instagram ati ni imbuga zawe yego ariko ibyo ushyiraho ujye umenya ko hari igihe ushobora kwisanga wabizize mbere yuko wenda tuza kujya ku itegeko icyo riteganya mwumve icyo Dr. Murangira Thierry avuga kuri icyo kibazo ndetse n'inama agira abantu ku buryo bakwiye kwitwara n'uburyo bakwiye gucunga ibitambutswa ku mbuga nkoranyambaga zabo zitandukanye umuntu wese wari wese ukoresha imbuga nkoranyambaga bicyitondere witondere ibyo nubwo yaba Instagram niyawe ariko umenye ko ni uruhame ibyo rero ni nabandi ni warning umuntu yabaha rwose bitonde bagiye bitonde ntabwo izi zizahemuza abantu umenye ibyo uri codinga ndetse unasobanukirwe uburyo ubikoresha hariho abagira gutya akifata amashusho iyo urukoza soni yangiza azi ko ayohereje akayashyira kuri status soni kese zabayeho azi ko yayohereje umuntu private akayashyira kuri status akagenda nk'umuntu uri normal atazi ibyamubayeho yajya kugera aho agiye akabona abantu bari kumwota kuvuga burya bwose ni ukuvuga ngo bitonde ibyo bakwirakwiza bitonde ibyo bakora bitonde ntawe uzaza kureba muri telefone y'umuntu ariko the moment washyize kuri status washyize kuri Instagram TikTok Twitter YouTube n'ibindi wabishyize mu ruhame urwego rw'ubugenzacyaha ruzakora akazi kayo ibyo Dr. Murangira Thierry avuga rero akenshi ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga harimo gukwirakwiza ibihuha icyo bwacyo ni icyaha gishobora guhanwa nk'icyaha cyo gukwirakwiza ibihuha kuko akenshi bwa butumwa iyo umuntu guha ibintu uti inkuru bimeze gutya na gutya uyu mwana arashakishwa ushobora kubivuga ku mwana w'umuntu runaka adashakishwa mu by'ukuri ariho kumuharabika umuntu akajya kukurega kubera ko mu by'ukuri abantu benshi bashyira kuri WhatsApp ngo sakaza ubutumwa n'abandi babubone iki n'iki kigende gutya na gutya ariko mu by'ukuri ntabwo isano ya buriya butumwa ubwabyo ni ukubyitondera kubera ko ushobora gusanga uri gukwirakwiza ibihuha ukakanda forward utazi ko iyo forward ukora ishobora gutuma wisanga muri mabuso wisanga imbere y'umucamanza ari kugushinja ibyaha bitandukanye hanyuma rero icyo navuga noneho kindi gikomeye ni ikijyanye n'ibyaha bijyanye no gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni itegeko ryo mu mwaka wa 2018 ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga mu ngingo yaryo ya 38 haravuga ngo umuntu wese utangaza wohereza cyangwa utuma hatangazwa ubutumwa ubwo ari bwo bwose bw'urukozasoni akoresheje mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa abakoze icyaha hano ntibavuga urusobe rwa mudasobwa nyine umve ko na smartphone yawe irimo iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2 ndetse n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 2 hano barakomeza bakavuga ngo iyo ubutumwa bw'urukozasoni buvugwa mu gika cya mbere cy'iyi ngingo budahuye n'ukuri kuba budahuye n'ukuri bivuze iki ni urukozasoni ariko noneho ni n'ibihuha ni ibintu bitari ukuri mu by'ukuri cyangwa se bureba umwana harimo icyagihe harimo umuntu umwana utujije imyaka y'ubukuri igifungo rero wahamwe n'icyo cyaha anishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 hanyuma hakiyongeraho ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda gukwirakwiza video y'urukozasoni birahagije ngo ubwabyo byaba byo cyangwa atari byo uhanishwe igifungo kuva ku mezi 6 kugera ku myaka 2 ariko byaba atari ukuri cyangwa se byaba ari ibinyoma bikava ku myaka 3 bikagera kuri ku myaka 5 iyo azabo nayo ikava ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1 kugera kuri miliyoni 2 mu gihe akora forward y'ibintu by'urukozasoni cyangwa se bikaba byava kuri miliyoni 1 kugera kuri miliyoni 3 mu gihe byaba ari urukozasoni yego ariko bikozwe harimo amashusho y'umwana cyangwa se ibyo urukozasoni n'ibintu birimo mu by'ukuri atari ukuri rero nagira ngo nyine abantu bumve ko
ibintu biba ku mugango ryambaga na naoze ndeba nabyibajeho cyane buriya mu bintu bitugize abantu tugira ikintu bitamatsiko ku buryo ari amashusho abantu bose bashaka kuyabona nange narayabonye uriya nubwo abantu rukoza soni kamera y'umuntu twigiramo ikintu cyo guhisha ushaka kwihishira kugaragaza ko tutakora ikintu kinini ko tutareba ikintu kinini ariya amashusho abo mu pasiteri abo mu padiri abo umukozi w'Imana umeze gute bose bumviriya nkuru kavuga batari ku munda y'amashusho ameze ati bakumva bayabona reka mbabwiye nanye narayabonye barahanyoherereje narayabonye wanyoherereje namusubije ndanamushimiye ariko umuntu yibumbwire ngo nyamwoherereze maze kumusemera itegeko ndabiza ubwo muze ko barahanyoherereje murambwira ngo nyabahe mwirebere mumbabarire ntayo ndibo bashye niba ari ukuri ushobora guhanwa ugiye wanyoherereje ntabwo ntabwo nzamutanga mvuze ko Dr. Mnangira Tsere aravuga ati niba muri fone yawe sava ariko nubiri gucika bikajya no kuri state kazaba kakubayeho niba gucika bikajya ku wundi muntu tukabitahura nanjye rero amashusho wayampaye cyararangiye wenda ribu ntiyamutahuye nta nubwo namutanga ashobora no kuba wenda reka ntekereza ko nubwo bavuga ngo hari inkingi ivuga ngo hari ihame mu butabera rivuga ngo nil n'est censé ignorer la loi nta n'umuzi twaza akataza itegeko ku buryo ritamuhana ngo nuko atarize ariko ribu hari ubwo ntekereza ko ishyiramo imiyaga irebye ahari ikindi kintu kiri mu bintu bitatu bigize icyaha kugira ngo kibe icyaha habamo ikintu bita intention icyo wari ugambiriye hari igihe rero ubundi intention nyemuna yongera ubukomere bw'icyaha ariko ntituma kitaba icyaha niyo mpamvu umuntu ugonze umuntu atabishaka akamwica arabihanirwa kandi intention yo kumwica ntabwo aba yarayifite mu gihe yaba afite intention yabikoze abishaka igihano cyakwiyongera ariko icyo gihano nubwo kiba navuga ngo kiba giciriritse ugereranyije n'igihano kiba bikoze abishaka ariko nabwo kirahari kandi nabwo nta gihano nyine igihano kirimo ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda gishobora kugera muri miliyoni ebyiri kirimo igifungo cy'amezi atandatu cyangwa umwaka ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye icyo rero navuga ni uko ibi bintu biragoye nyine buri wese aba yumva amashusho yayabona kandi uwayabonye nawe aratangara kumva n'undi yahereka n'undi muntu ati uzi ibyabaye ibi bintu ntekereza ko nubwo ribi ivuga iti bino bintu mwitonde bitazabakoraho ariko biragoye ariko nubwo bigoye nanone iyi si y'ikoranabuhanga niyo kwitwararika niyo kwitondera gukwirakwiza ibintu ku mbuga nkoranyambaga gukwirakwiza ibintu kuri WhatsApp kuri Twitter ni ikintu cyo kwitondera wumvise ko ribu ivuga ko urukoza soni cyangwa se ibintu byose tuvuga ko byatangajwe ku karubanda mu ruhame ntabwo uruhame bisaba gusa kuba wateranyije abantu fizike uri kumwe nabo niyo ushyize ibintu kuri Twitter kubera ko wabibona ari benshi nabwo ubishyize mu ruhame ushyize ibintu muri gurupe ya WhatsApp ni mu ruhame ntekereza rero yuko ni ibintu abantu bakwiye kwitondera hanyuma rero ibijyanye n'iyi nkuru mwumvise amakuru twabashije kubona yaba nyir'ubwite nubwo atavuze byinshi ariko yumvikanisha amarangamutima ye ndetse n'uburyo byamuhungabanyije yaba abaturanye nawe cyangwa se abaziranye nawe abasengana nawe gusengana uwo muntu we hafi mwumvise uko abivuga hari n'abandi bagira ukundi babivuga mu by'ukuri nawe buriya nawe arakeka ariko uko byaba bimeze kose abantu baba bakwiye kwitondera ko ibyaha byarabaye byose batagwa mu ruzi barwita ikiziba ugasanga baguye mu bintu bibwiraga yuko ari imikino ariko ugasanga bibakozeho reka njye mbizeze ko mu bushobozi bwose tuzabona ndetse n'ibintu aba ngombwa ndaza no gutanga inama kuri uriya muryango uriya mugore n'umuryango we uko mbitekereza niba ngombwa tuzakomeza gukurikirana no gucukumbura iyi nkuru niba ngombwa tuzagera hari ibintu bivugwa ko byabereye tubona ama vox pop cyangwa se amajwi y'abaturage batandukanye twumva ukuri kwabyo uko bivugwa hari iyi muhanga ariko nanone ibyo dushobora kutabikora mu gihe byakunda ko twibonera ba nyir'ubwite bakaduha amakuru y'ukuri andi makuru nk'uko mwabyumvise ribiri gukurikirana biriya bintu abazafatwa akagaragara ko ari ibyaha bakoze nabwo dushobora kuzarushaho gusobanukirwa bivuye mu rwego rw'ubugenzacyaha ribu ruzaba rufite abo rwafashe n'ibyo batangaza ndetse n'ibyo bavuga ko bakurikiranywe ariko reka nsoreze ku nama wa mama we inama ya mbere nakugiriye wenda nagusobanurira ni uko ibintu byagiye bitangazwa n'abantu abantu babitangaje ntabwo ari abanyamakuru ni abaturage babishyize ku mbuga nkoranyambaga ntibikiremo itangazamakuru ni abantu kubera nyine ikoranabuhanga bafite smartphone babishyize ku ma Twitter ku ma YouTube atari ibitangazamakuru mu by'ukuri icyo ni icya mbere nakubwira ntibikire n'abanyamakuru bararengana
ntanogo biri yabi kuko hari bigize inkuru kuba urebwa ni inkuru nkumuje nakuvugishije nabitangaje uruhande rwawe mfite narubwiye abantu hanyuma inkuru kujya guhamya ibintu utabizi neza ntago birari inkuru simenya kare inkuru kandi ugiye kubyumva ari bazani abyana nabayeho niyo mushaya bari no kuri ese umugabo baraganiriye bamenya ko ibyabaye byose yabaga yabeshye abantu kagikanyarira hari nawe numvise bavuga ngo umugabo ngo niwe waguze ariya amashusho nabyarari rubuga nabibonyeho rwa WhatsApp ngo niwe wishyuye ariya amashusho aranayatangaza nyamara uyu muntu baturanye akavuga ati umugabo n'umugore n'abana bibaniye neza habwo umugore bari kumufata mu mugongo muri ibibazo bahuye nabyo so icyo nyinagira mina muri ya muryango nuko mushyira ukuri ahagaragara ikinyoma muri kugitiza umurindi uko havuga ibintu byinshi impamvu bigenda byimiritipuriye havamo ibintu byinshi bitandukanye kandi bitari ukuri bitandukanye nuko bera ko nta kuri kwa banyiri ubwite bugeze gusohoka uburyo bushobora kubafasha niba mwumva ko kubera ari bihimbano one hari ibyahamwe aho mwarakorewe kwirakwiza ihuha guharabika defamation ibyo byose ni ibintu mushobora kuregera kure gutanga ikirego ariko ni uburenganzira niyo mutabiregera mushobora no gutangaza ukuri kwanyu mu buryo bweruye nta gisebo kibirimo igisebo ni ukuba ibintu bitangazwa bikomeza kubaharabika namwe mugakomeza mukwicecekera kandi muzi ko ibintu atari ukuri niba koko umuntu afite abantu basengana muba bitangaza cyangwa se bakomeza no kubishyigikira harimo n'abasengera muri ADPR gahogo kandi wenda batanabizi ari ibihuha erega wenda binashingire ku byo n'abanyarwanda benshi bagenda bavuga ku mbuga nkoranyambaga ntabwo nabonye bavuga ngo umuntu gusamba nango kandi ngo ari umukozi w'Imana ubundi se abantu babikora basambanye se niba abantu ntibasambana ndetse abasambana hari itorero cyangwa se idini ririmo abantu bagomba gusambana abantu twese turi abantu dufite kamere ya kimuntu dufite weakness dufite faiblesse buri wese ashobora kwisanga mu yaguye mu ikosa yaguye mu cyaha cyaba igituma uhanwa cyaba icyo twita icyaha imbere y'Imana umuntu wese uyu mugore ariko yambwiye ibintu bikomeye noneho buri wese gikomeye muri byo nzi ko badukurikiye benshi mwatangira ubuhamya uyu mugore yanyandikiye ubutumwa buvuga ngo isi ni isakaye buri wese yanyagirwa ati nta muntu nkeneye kuri ubu ngubu icyo nkeneye n'Imana nawe bishoboka ko ushobora kwisanga wenda uharabikwa uvugwa ibintu bitari ukuri ushyirwa hanze n'abantu wenda bakakugirira ibanga nigeze kubona abandi bantu ibindi bintu bibaho by'abantu sinzi ba muhanzi kazi n'abantu ngo baryamanye umuntu baryamanye mushyira hanze ubwabyo kuba yarabikoze bararyamanye ni ibintu bisanzwe none se bwiye ko hari abantu hari umuntu utagira umuntu bashobora kubyumva kimwe yaba kwanze imbere y'amategeko nta nubwo kuryamana kw'abantu k'umusore n'inkumi nta nubwo bihanwa n'amategeko ntabwo ari icyaha baramutse babikoze ubwabyo nta kibazo kibirimo ariko gushyira hanze amashusho yabyo ni ikibazo kandi iyo bigiye hanze nyine ubise ushobora kubisubiramo atari wabishyize hanze kuba yarabikoze ubwabyo n'undi wenda yabikora ariko kuko byagiye hanze bikaba ibindi nawe rero ushobora guhemukirwa ushobora guharabikwa ushobora kwandagazwa utari ubyiteze ushobora kwandagazwa ari amabanga yawe ashyizwe hanze ushobora no kwandagazwa ari n'ibihuha ari ibinyoma biguharabika ibyo byose bibaho rero ntekereza ko isi ntisakaye nk'uko uriya mugore abyivugira reka mwese mbashimire kandi mbizeze ko iyi nkuru n'ibindi bishamikiyeho tuzakomeza kwicukumbura niba ngombwa banyiri ubwite bakazemera ko twaganira tukaba twaganira ukuri kukamenyekana bigakuraho ibihuha ndetse n'iby'abantu benshi bakomeje kuvuga mu buryo butandukanye abantu bongeramo ibyabo bahakana cyangwa se bahindura bagira bafite uburyo buri muntu wese ari kugenda akora interpretation ye uko abishaka ndetse bigendanye n'amarangamutima ye n'ibyifuzo bye cyangwa se n'uko ashaka kuryoshya reka mbashimire mwese abakurikiye ikiganiro ariko n'abasanzwe bakurikira ibiganiro byacu bitandukanye mbizeze ko amakuru yacu ku ngingo zitandukanye n'ubucukumbuzi mu buryo bwa kinyamwuga tugamije guha abantu amakuru y'ukuri tuzabikomeza mu bihe bitandukanye kandi no mu buryo butandukanye reka mbifurize kugira ibihe byiza no kurengerwa na gahunda zose murimo ibiganiro byacu nakagaruka na hutaha hasta la vista ivuriro eva life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye
bankoraho riraka nabahanga pe ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyira hamwe rimaze kuba ubukombe mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide mu ndwara bavura twavugamo kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu igwingira y'igitsina umwijima impyiko diabete igifu amara umutwe asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Ni mufasha dushimire aba bahanga Relax Life Center. Muri uru rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugacukubiri n'indwara zikomeye nka diabetes hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp Relax Life Center inzahura buzima.